tubakunze ba Mr joye ndamumeze mute nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu ibintu byakomeye ibintu byakomeye hafi y'umupaka uhuza igihugu cy'u rwanda ndetse na kongo aho igisirikare cya faridese cyagerageje gukinisha ingabo za aradiyafu ndetse byose biza bizakuba ibyo gusabaza kubereka ko ko batigeze bigana nabo ari nayo mpamvu ingabo za faridese zahise zisubira inyuma bitewe n'impamvu zabaye runaka ntabwo twababwira amakuru twiyibagize ibyo perezida akomeje kugenda akora hirya no hino ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze perezida gisecad ko afite ubugome ndengakamere ubugome budasanzwe ndetse n'ibindi cyane bitaba bitabashije kuvugwa ni mu gihe perezida gisecad kandi akomeje kugenda atungura abaturage bose ndetse akabasha kuba yabageza ndetse muri koma ikomeye cyane aho byakomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane cyane nshuti bakunzi ba misita joyinda twabibwiye yuko buri ikintu cyose kijyanye n'amakuru tuzajya tukibagezaho bitewe n'ikibazo runaka nkuko rero natwe twagiye tuvuga ko buri kimwe cyose tuzajya tukibagereza ku gihe ndetse mu buryo bumwe bukomeye cyane mwebwe nta kindi musabwa usibye kubabwira mukore ukore sapoti kuri mwebwe ni iby'agaciro gakomeye cyane basha gukora sabone cyangwa se sabusikoyi buri sheya kometi hasi ngibundi tugenda ni gatanu kuri gatanu kimwe nk'uko duhari ku bwanyu ndetse no ku mbaraga za ntabwo twabageza amakuru tugende twirengagiza ibiri kugenda biba hirya no hino yuko bimwe na bimwe bikomeye kugenda biba ikibazo gikomeye cyane shuti bakunzi ba joy joyinda twavuze ko buri saha n'umunota uko amakuru atugezeho yose tuzajya tuyabegerezaho ku gihe kimwe nk'uko kuba dukora ntabwo ari ku bubasha bwacu ni ku bubasha bwanyu nta cyatuma rero tutabashimira mu izina rya n'ububasha n'ibisigizo ku bwa ''yesu kirisiti umwami wacu nyagasanimana'' basha gutabara igihugu cya kongo ariko kigeze mu mayobera akomeye cyane ndetse aho abaturage bakomeje kugenda bavuga ati''ubu kuri izi saha iki gihugu cya kongo kimaze guhura n'ibibazo bikomeye cyane aho amahanga yose atangiye kugenda avuga ko ibi bintu bikomeje kuba agaterera agatereranzamba'' tuti wakunze ba minisitari ciyoni inda tivi twababwiye ko buri kimwe cyose ko tuzajya tukibagerezaho ku gihe reka tubashe kubagezaho uburyo umupaka uhuza kongo ndetse na uganda byari bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane nakubwiza ukuri we utarakora ibyo tukubwiye n'uko waba uri mu bihombo bikomeye basha kugendana natwe buri uko bwije n'uko bukeye aho ingabo za FARDC hukore izi saha zigiye gukubitwa inshuro nyinshi cyane bitewe n'uko batigeze bitoza ndetse aho bagiye guhangana n'igiseka cya ja muventitra tuti bakunze ba misita cyo yenda tuba ko buri saa n'umunota tugiye kuzajya tubibagerezaho ku gihe kimwe nk'uko ibintu bikomeje kugenda biba akaduru bari bakomeye cyane aho mu makumyabiri na gatatu yatanze supi kavuga ko byanze bikunze ubu ngubu bigiye kuba ikibazo gikomeye cyane Ntabwo twaba wamakuru tugende twiyibagiza ibibazo biri kugenda biba mu mujyi wa Goma, aho mujyi wa Goma wabashije kuba wapfiramo abasirikare ba Farid bishwe Seyyid ingabo za Uganda ndetse, aho ingabo za East Africa ndetse zine zikaze gukora amateka akomeye e cyane. ni mu gihe bingib biri kugenda bitangazwa hirya no hino bikavuga ko byanze bikunze perezida gisekedi afite ubugome ndengakamere ndetse bukaba butagereranwa n'ibindi bintu n'ibindi bihe bibi byigeze biba mu gihugu cya kongo yuko perezida gisekedi yazanye agashya gakomeye cyane ko kubasha kuba yavana ubutegetsi ndetse n'ibyigomeke biri mu gihugu cya kongo ariko akaba yarayobye akaba yakagombye kuba yakavanye ibi ku mugenda ndetse n'ibiki byose ariko ntibigire icyo bitanga Nshuti bakunzi ba misita joyinda rero nk'uko twiyemeje ko tuzajya tubagerezaho amakuru ku gihe mwebwe nta kindi musabwa usibye gukora ibyo twababwiye ahasigaye ubundi tukabasha kugendana buri uko bwije n'uko bukeye ntabwo twababwira amakuru twiyibagize uduce turi kugenda tuba hirya no hino aho emu makumyabiri na gatatu biri kugenda biba ikibazo gikomeye cyane emu makumyabiri na gatatu nubwo iri guhura n'ibibazo bikomeye no kubukugeza kuri izi saha ibintu bikomeje kugenda biba ikibazo ndetse bikagenda biba agateranzamba cyangwa se akarushya nzamba ntabwo twabageze amakuru tugenda twiyubagiza ibibazo biri kugenda biba hirya no hino ko byanze bikunze perezida Gisekedi afite icyo yaba ashaka cyangwa se n'icyo yaba ari guharanira ndetse ibi ngibi byose bikaba biri kugenda bivugwa hirya no hino bikaba biri kugaragara mu isura mbi ndetse aho amahanga amwe n'amwe atangiye kugenda agaragaza uburyo bitari kugenda neza tuti bakunze ba Mr joyin da tivi twababwiye ko buri kimwe cyose kizajya kibagira ku gihe bitewe n'ibyiza muzajya mutugaragariza ndetse na support mukomeje kugenda muduha hirya no hino aho bikomeje kugenda biba agaterera agatereranzamba reka tubashe kwerekeza kuri uyu musirikare wa emu venti turuwa ndetse n'umusirikare wa faride se aho byaje gukomera ndetse bikaza kuba ikibazo gikomeye cyane ndetse biza kuba ngombwa ko baza kugenda bakurikirana ndetse bahana amakuru mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi muri ibi byose tujye kubabwira ni uko ibintu bikomeye kugenda biba ikibazo gikomeye cyane cyangwa se agateranzamba ndetse bikaba bivuga ko noneho bigiye kugaragazwa ndetse binashyirwe no mu magambo ukuntu bigiye kuba ikibazo gikomeye cyane inshuti bakunzi ba minisita joyinda njye nababwiye ko buri saa n'umunota amakuru yose azajya abagereraho ku gihe kimwe nk'uko duhari ku bwanyu y'uko mudahari tukaba nta kintu twakugezaho ndetse tukaba nta kintu twakwimarira ni ku bw'imbaraga zanyu ni ku bubasha bwanyu nta kindi rero mwebwe musabwa ni ugukora sabonet cyangwa se sabusikore burayike shyira komedi ahasigaye tukabasha kugenda na gatanu kuri gatanu kimwe nk'uko duhari ku bwanyu ku bw'imbaraga zanyu rero ntacyatuma kuba tutagira icyo tugeraho nshuti bakunzi ba minisita joye ndareka tubashe gukomereza kuri uyu mugabo perezida Gisekedi wanditse ibaruwa avuga ko e mu makumyabiri na gatatu mu gihe itarava mu gihugu cye ko nta mahora azigera ayiha cyangwa se n'ububasha ayiha mu kugira icyo cyagira cyagira agaciro ariko ibi byose bikaba byaraje kuba byagira icyo byakwangizwaho ndetse ibingibi bikaba bimeze kuba agatera agateranzamba cyangwa se akarushya nzamba tutibakunze ba Mr joyinda nk'uko rero aya makuru yaratugezeho mu buryo butunguranye nta kindi usabwa usibye gukora sabonet cyangwa se sabusikore burayike sheya komedi ahasigaye ubundi tukabasha kugendana buri uko bwije n'uko bukeye nshuti wakunzi ibihamita joyinda reka amakuru yacu tubashe kuyasohoreza ahangaha kimwe nk'uko amakuru wari ugiye kujyayo